Watsa yini getoro hano muye no mupeti bite bya ni sawa amakuru ni meza bakwita nde anyeta Eric Eric nijyo zina rya busanzwe cyangwa nakabyinira ape na nijyo zina ryanye busanzwe irindi bakwita nde kwagera Yesu Eric kwagera Yesu ari akabazo nshaka kukwibariza narembaza hano ngusanze ni hehe anga ni nyakigando ni nyakigando nyakigando ni ibiki bishya mufite nyakigando na dusha kuva corona barayifunze tu corona barayifunze corona irafungwa eh ubiri muri gereza wapi corona nagiri muri gereza n'icyorezo eh n'icyorezo cyaje gute cyaturutse he aho cyaturutse urahaze eh nago maze eh gerageza basi tubwire nk'agace ndumva ngo ni mu mahanga wagerageza ukatubwira ni nka kahe gace wumva corona yaturutsemo gace corona yaba yaraturutsemo eh ikigare eh uriga ndiga mwakanga oya narivuyemo nari nkube nari nkutubura eh kubera icyo ubeshya eh nari nkutuburiye da warunuburi ubwo no kuvuga ngo nabandi usanzwe batuburira eh ni gake gake bro ya ya ugiye gusubiramo amagambo ngiye kukubaza nari bya byana byo mu by'Imana bya byaye byana bibyimbye amabyo bya byana byo mu byana bya bya byana byo mu byana byibya enko enko ah vuga neza tuza vuga eh bya byana byo mu by'Imana byibyibwira this